Muri Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ngiye kubabwira inkuru y'umusore wari ufite impano ariko akabura icyerekezo. Hari umusore witwaga Samweli wabaga mu gace gasanzwe, aho abantu benshi babaga bahanganye n'ubuzima. Samweli yari afite impano ikomeye, yari azi gutekereza, kuvuga inkuru no gutuma abantu bumva ibintu mu buryo buboroheye. Iyo yavugaga, abantu baramwumvaga; iyo yasetsaga, barasekaga; iyo yavuze ibintu bibabaje, yabakoraga ku mutima. Ariko nubwo yari afite impano, Samweli ntiyizeraga. Yabonaga abandi batsinda agatekereza ati: "Njye se nzagera hehe?" Gutangira utazi aho ujya. Samweli atangiye gukora video, inkuru azishyira kuri YouTube. Ku ikubitiro yabonaga views nkeya, abantu bake bagashyiraho comment. Hari abamucaga intege bati: "Ibi ntacyo bimaze." Yaratangiye kwiheba, yibazaga ati: "Ese koko impano yonyine irahagije?" Hari n'ubwo yakoreshaga imbaraga nyinshi ariko akabona umusaruro muke. Icyamubabazaga cyane ni uko yakoraga nta gahunda. Umunsi agashyiraho inkuru, ejo akazimira, bukeye akagaruka. Samweli yari umusore ukiri muto utuye mu cyaro gito cyari kure y'umujyi. Yakoranye inzozi nyinshi, ariko mu buzima bwe ntibwari bworoshye. Se yari yarapfuye akiri muto, nyina akimurera akoresheje imirimo ivunanye. Samweli yakundaga ishuri cyane, ariko kubera ubukene yari aryigishijwe arireka ajya gushaka akazi. Yagiye mu mujyi ashaka akazi, agenda iminsi mike adafite icyo akora. Hari abamusekaga, abandi bakamubwira ko atazigera agira icyo ageraho. Ariko Samuel ntiyacitse intege, yari azi ko kwihangana no gukora cyane ari byo byubaka ejo heza. Umunsi umwe yabonye akazi ko gufasha mu nzu y'umugabo wari umucuruzi. Akazi kari kagoye, umushahara muto, ariko Samuel yagakoraga abikunze, yubahirizaga igihe, akubaha abantu, kandi akirinda uburiganya. Nyuma y'igihe, uwo mugabo yatangiye kubona ko Samuel ari inyangamugayo kandi w'umunyakuri. Yatangiye kumwigisha ibijyanye n'ubucuruzi buciriritse, kubara, kwakira abakiriya no kubika inyandiko. Samuel yarabyakiriye n'umutima wose. Hashize imyaka mike, Samuel yahawe inshingano nyinshi, amafaranga yatangiye kwiyongera, abasha gufasha nyina no gusubira mu ishuri ry'imyuga nijoro. Ntibyatinze, Samuel yafunguye iduka rito rye, akoresheje ubumenyi n'indangagaciro yari yarize. Uyu munsi Samuel ni umusore wubahwa mu muryango n'aho atuye, afasha urubyiruko rufite ibibazo nk'izo yanyuzemo, akabigisha ko nta kintu cyiza kigerwaho byoroshye, ariko kwihangana, ubunyangamugayo n'umurava bitanga umusaruro. Isomo: nta nzozi zipfa burundu. Niyo ubuzima bugusunikira hasi, ushobora kubyubaka ukagera kure igihe ugize umutima ukomeye kandi ugakora neza. Ikosa rikomeye: umunsi umwe Samuel yabonye video y'undi muntu ikora ibintu bisa n'ibyo ariko ikagenda neza cyane. Yarumvise arakaye ati: "Kuki we bamukunda, njye ntibankunde?" Yatangiye kwigana abandi, gukora inkuru zitari iz'ukuri, gushaka kurebwa vuba aho kubaka izina. Views zarazamutse gato, ariko umutima we ntiwari wishimye. Abantu bararebaga ariko ntibagaruke. Yari yataye umwimerere we. Gusobanukirwa ukuri: hari umusaza wigeze kumva inkuru ya Samuel. Aramuhamagara, amubwira ati: "Mwana wanjye, abantu ntibakunda inkuru gusa, bakunda ukuri kurimo. Niba udashyize umutima wawe mu byo ukora, ntibizagera ku mitima yabo." Ayo magambo yatumye Samuel yicara aratekereza. Yibajije ati: "Kuki natangiye? Ni iki nashaka kugeza ku bantu? Ese ndashaka kurebwa gusa cyangwa guhindura ubuzima bw'abantu?" Nibwo yamenye ikosa rye yakoraga, ashaka ibisubizo byihuse aho kubaka icyerekezo. Impinduka: Samuel yafashe icyemezo gikomeye, gukora inkuru zishingiye ku buzima bwa nyabwo, gutegura inkuru mbere yo kuyishyira hanze, kugira isomo kuri buri nkuru igomba gusiga. Yatangiraga buri nkuru abwira abantu ati: "Iyi si inkuru yo kwishimisha gusa, ni inkuru yo kwigira hamwe." Yatangaga inkuru z'abahuye n'ingorane bagatsinda, amasomo yo kwihangana, ukuri n'amarangamutima atari ayo kwiyitirira. Umusaruro ntibyahise bihinduka mu byumweru bike, oya, ariko abantu batangiye kugaruka, comment zigira uburemere. Hari abamwandikiraga bati: "Inkuru yawe yampaye imbaraga." Samuel yamenye ko intsinzi itihuta, ariko ukuri kuratsinda. Isomo ry'inkuru: ni iki wowe igusobanuriye? Impano yawe ni nziza, ariko igomba kugendana na gahunda. Ntugakopere abandi, wowe ubwawe urihariye. Inkuru nziza, ukuri uteneje n'isomo n'amarangamutima. Niba wumva ibyo ukora, n'abandi bazabyumva.